Shuti bakundwa bene data, turabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Tunejejwe n'Imana muri iki gitondo cyo kubana namwe, igitondo kiza cy'umugisha Imana iduhaye kugira ngo tuganire amagambo y'Imana. Mbere na mbere ndabanza kubibwira, amazina yanjye nitwa Museveni Emmanuel Jean Claude. Imana iduhana umugisha cyane, igitondo kiza nk'iki ngiki cy'umugisha Imana iduhaye kugira ngo tukinezererwemo, ngira ngo tuganire amagambo y'Imana. Ni ijambo ry'Imana rivuga kwihumure bijyanye n'ibihe turimo byo kwibuka ariko tuniyubaka abacu bazize genocide 1994, ariyo twibuka ku nshuro 27. Uwiteka aduhana umugisha cyane. Niryo jambo Imana yampaye uyu munsi tuganiraho kugira ngo abantu bahungabanye bahuye n'ibibazo bitandukanye kugira ngo bumve Imana, ijambo ry'Imana ibahaye ribahumuriza rikomeza imitima yabo. Imana yo mu ijuru iduhana umugisha cyane. Nibyo koko abantu bahuye n'ibibazo bitandukanye barahungabana mu mitima yabo, babura abantu, babura ibintu, ariko Imana yambwiye ngo nubwo babuze abantu bakabura ibintu, ariko Uwiteka Imana Nyiringabo irahari, iri kumwe nabo. Niyo mpamvu yambwiye ngo mbahumurize kandi mbahumurize, ngo bahumure kandi bakomere mu mitima yabo, kuko Uwiteka Imana izababera umurengezi. Ibyo bazanyuramo byose izaba iri kumwe nawe. Ushobora kuba warakomeretse mu mutima ukabura umuntu ukomora ibikomere, ariko Uwiteka Imana iravuze ngo ije kukomora ibikomere wagize kandi ngo uhumure. Nubwo wababaye ukabura ukuba hafi, ugakomereka ukabura ukomora ibikomere, ariko Uwiteka Imana Nyiringa bikuzaniye ijambo rivuga ngo humura kandi ukomere, kuko Uwiteka azakugirira neza. Imana iduhana umugisha cyane. Twatangira dusenga Imana kugira ngo twiragize Imana nayo ibashe kubana natwe, kugira ngo umwuka wayo wera ari ukomeza kutuyobora, ari utubera umushorera, kuko n'ijambo ryayo rivuga ngo Yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo, kandi nta ujya kwa data atari umujyanye. Imana iduhana umugisha cyane. Twasenga Imana. Mana data wa twese, Mana ishobora byose, Mana y'imbaraga n'ubutwari n'ubushobozi, Imana ya Aburahamu, Isaka na Isiraheli, Imana iteye ubwoba, itinda kurakara kandi ifite kugira neza kwishi. Ndagushimye ndaguhimbaje Mwami Imana kubw'iki gitondo uduhaye nk'Abanyarwanda, yaba abari mu gihugu cy'u Rwanda, abari mu bihugu bitandukanye. Mwami Imana yacu, abari mu bihugu bya diaspora, Mwami Uwiteka, kugira ngo bane nabo ubafashe kumvira ijambo data, umwuka wera ababera umushorera wo kugira ngo babashe kuryumva ndetse no guhumurizwa mu mitima, kugira ngo wari ufite ikibazo cy'ihungabana uyu munsi Mwami Imana yacu abashe gusubiramo imbaraga, abashe kongera kumva, yongeye kumva imbaraga, yongeye kumva support, nubwo yabuze umusapotinga ariko support y'Imana ke muri inyuma. Urakoze Mwami Yesu, ndagushimiye. Bana natwe, utangira natwe kandi uza gusozanya natwe. Icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu, amen. Imana iduhana umugisha cyane. Shimye Imana rero mu mutima. Tugiye gutangira n'ijambo navuze ngo turiga ku ijambo rivuga kwihumure. Ni amagambo ari mu gitabo cya Yesaya ibice byaho 40. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ijwi ry'urangurura. Ni ijambo ry'Imana. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ijwi ry'urangurura. Umurongo wa mbere aravuga ngo nimuhumurize abantu banjye, mubahumurize niko Imana yanyu ivuga. Muvuge ibyururutse imitima y'ab'i Yerusalemu, mukomere muhabwire ko intambara zaho zishize, kandi yuko gukiranirwa kwaho hakubabariwe kabiri n'Uwiteka, n'ibyaha byaho byose ko habihaniwe kabiri n'Uwiteka. Imana iduhana umugisha cyane. N'ayo magambo ni Yesaya ibice 40, umurongo wa mbere n'uwa kabiri niko havuga
ijambo riravuze ngo nimuhumurize abantu banjye, mubahumurize, mubabwire ibyururutse imitima. Haleluya. Nubwo habayeho guhungabana, nubwo habayeho kubura abantu, ariko mu ijuru hari Imana itagitererana bayo, itajya duhana mu byago no mu makuba, kuko ijambo ryo rivuze ngo nimuhumure kandi muhumure, kuko Imana iri kumwe namwe, itazigera ibasiga kandi ikindi ntizabatererana. Ushobora kubura umubyeyi, ukabura inshuti, ukabura umuvandimwe, ariko Imana iravuze ngo iri hafi yawe, humura kandi ukomere, kuko itazagusiga kandi itazaguhana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Data aduhana umugisha cyane. Mwene data uri hirya no hino, ndaguhumuriza nkubwira ngo humura kandi ukomere, ushikame, kuko Imana iri kumwe nawe, izakugeza utabasha kwigeza. Hari igihe ushobora kuba watekereza ukavuga ati se Mana, igihe nk'ikine kuzaba ngeze kuri ibi, ariko ababyeyi banjye ntabariho, inshuti ntaziriho, abavandimwe ntabariho, ariko Uwiteka Imana iravuze ngo humura kandi ukomere, ntutinye kandi ntukuke umutima, kuko Imana izabana nawe kandi izakugirira neza. Haleluya. Imana iduhana umugisha cyane. Warababaye, urakomereka, urahungabana cyane bikomeye mu mutima, urakomereka, uruwakomera ibikomere, ariko Uwiteka Imana Nyiringabo ikuzaniye ijambo muri iki gitondo rivuga ngo humura, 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 ukomere kandi ntukuke umutima, kuko Imana igira inzira nyinshi zirenga umusenyi wo ku nyanja, niko ijambo ry'Imana rivuga. Ishobora gucishamo ikakugirira neza, ikaguha ihumure mu mutima, ugakomera, ukumva ukomeye, umubabaro ukarangira, kuko umubabaro utamarwa n'abana b'abantu, ariko Imana imara umubabaro. Nshuti bene data bakundwa, uhumure kandi ukomere. Hari ijambo riguhumuriza. Umwami Imana aravuze ngo humura kandi ukomere, kuko ijambo rirambwiye ngo nimpumuriza abantu b'Uwiteka, mbabwire ibyururutse imitima, abababaye, abahuye n'ibikomere byo kubura ababo muri 94. Imana iravuze ngo muhumure, nubwo mwabuze abantu, ariko Imana irahariyo, ntago muzigera muyibura, kuko izabahumuriza, kuko iravuga ngo nzabana namwe mu byago no mu makuba. Iravuga ngo nzakujya imbere ataringane mparinganize, kandi nzamenagura inzugi z'imiringa zikuri imbere. Ikindi kavuga ngo ibihindizo by'Imana nzabicamo kabiri. Haleluya. Kuko izabana nawe kandi ikagushyigikira. Icyangombwa ni ukuyizera, ukayikomezaho, ukayikurikira, kuko ni Imana idahemuka. Abantu bashobora kuguhemukira, ariko Imana ntabwo yaguhemukira. Imana yacu idufashe cyane kandi tugirire neza. Yesu yaravuze ngo ni inzira y'ukuri n'ubugingo, kandi ntawe ujya kwa Data ntamujyanye. Ari naryo jambo turimo twigaho, inzira y'ukuri n'ubugingo. Yaravuze ngo ntawe ujya kwa Data ntamujyanye, niko ijambo ry'Imana rivuga. Rero iyo uri mu nzira y'Imana, hari byinshi cyane bibasha kuguhungabanya, ariko kuko uri kumwe n'Imana, Imana ikakurinda igatuma bitakugeraho, kuko uri muri ya nzira y'Imana, kuko uri mu gakiza, kuko uri mu direction y'Imana igushakamo. Hama mu nzira y'Imana iri gucamo, ni guca izasiga ibisobanuye ibyawe. Haleluya. Kuko mu ijuru dufite Imana itajya ihinduka. Abantu bashobora guhinduka n'ibihe bigahinduka. Haleluya. Ariko Imana yacu yo ntabwo ihinduka, ihora ifite imbaraga kandi ihora yiteguye kuturwanirira, nta cyaduhungabanya turi kumwe n'Umwami Imana. Haleluya. Kuko Imana yacu iturengera mu byago no mu makuba. Yaravuze ngo nzakujya imbere hataringane mparinganize, nzamenagura inzugi z'imiringa zikuri imbere, ndetse n'ibihindizo by'Imana nzabicamo kabiri. Wowe komeza wavanse ujya imbere, ibiguhungabanya n'ibyinshi, n'ibikurwanya n'ibyinshi, n'ibikomere nubwo ari byinshi, ariko mu ijuru dufite Imana yomora ibikomere. Haleluya. Ndiko ijambo ry'Imana ryavuze ngo muhumurize abantu banjye, mubahumurize kandi mubabwire ibyurutse imitima, ngo mukomere muhabwire Yerusalemu, kuko intambara zawo zishize. Haleluya. Ushobora kuba uri guca mu ntambara nyinshi, mwene data unteze amatwi, ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo Uwiteka aje guhumuriza abantu be, kuko azanye ijambo ry'ihumure ryo kubahumuriza ngo imitima yabo nikomere. Kandi Uwiteka yambwiye ngo nkomere mpabwiye, ngo mukomere muhabwire Yerusalemu, kuko intambara zawo zishize, ndetse n'ibyaha byabo habihaniwe kabiri n'Uwiteka. Imana ishimwe cyane, kuko dufite Imana igira imbabazi nyinshi, itinda kurakara. Waciye mu ntambara zikomeye mwene data,
uca mu bintu bitandukanye bihungabanya umutima wawe, urakomereka, urababara, urataka, uruwagutabara, ariko mu ijuru hari Imana itabara ibasha kukugirira neza. Ijambo ry'Imana ryaravuze mu gitabo cyo Kuva ngo Imana ngo iyambutsa Abisiraheli ibakuye muri Egiputa, ibakuye mu maboko ya Farawo, ngo Abisiraheli bageze ku nyanja itukura, ngo barangije ngo bubuye amaso ngo babona Farawo batuze, barebye impande n'impande babona imisozi miremire, inyuma yabo babona ingabo za Farawo zibatuze, ngo barangije ngo baratinye bagira ubwoba cyane, ngo bamaze kugira ubwoba ngo babwira Mose ngo Mose we ngo niki cyatumye utuzana hano gupfira muri ubutayu, ese muri Egiputa ntamba zabagayo? Haleluya. Ariko ngo Mose arangije ngo arahindukira atakira Uwiteka, ngo aravuga atakira Uwiteka, ngo Uwiteka ngo aramubwira ngo Mose niki gitumye ntakira? Umva ijambo nkuzaniye ryihumure. Aramubwira ngo bwira Abayisiraheli bakomeze bagende. Haleluya. Imana muyimpera icyubahiro. Ngo arangije ngo aravuga ngo bwira Abayisiraheli bakomeze bagende, kuko Abanyegiputa murubona uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Haleluya. Ndafashijwe cyane mu mutima. Iramubwira ngo ntabwo Abanyegiputa mubona uyu munsi muzongera kubabona ukundi, hari ibyakurwanyaga, ariko uyu munsi Imana iravuze ngo humura ukomere, kuko ibikurwanya uyu munsi utazongera kubibona ukundi. Intambara zaguharaga uyu munsi ntabwo uzongera kuzibona ukundi, kuko Imana ije kukurwanirira kandi ije kugutsindishiriza, kuko ni kujya imbere izakumurikira hacuje umwijima. Bibiri iravuga ngo inkingi y'igicu, inkingi y'umuriro yajyaga imbere y'Abisiraheli ikabamurikira, ako kanya yahise iba ngo inkingi y'igicu, inkingi y'umwijima hagati y'Abisiraheli n'Abanyegiputa bari babakurikiye. Imana irangije ngo ituma amagare y'abakururuka ruhanyije cyane, kubera yuko Uwiteka yarwaniraga Abisiraheli, niko Imana izakurwanira mwene data. Haleluya. Hari imbaraga z'Imana ziruta izindi mbaraga. Hejuru y'imbaraga zibigukurikiye hari imbaraga z'Imana, hejuru y'imbaraga z'abapfumu hari imbaraga z'Imana, hejuru y'imbaraga zibiguhiga hari imbaraga z'Imana, hejuru y'amajwi menshi hari ijwi ry'Imana. Mwene data, Imana ije kuguhumuriza ngo humura ukomere kandi ushikame, nubwo wanyuze mu bihe bigoye bitandukanye ugakomereka ukababara, ariko nyuma yo kubabara hari umunezero. Mumvugire ngo amin. Nyuma yo guhungabana hari guhumurizwa, ari ryo jambo Imana ikuzana ivuze ngo humura. Humura, humura, kuko humura y'Imana iruta humura y'abantu. Umuntu ashobora kuguhumuriza akubwira ngo humura nugira iki kumarira, ariko humura y'Imana ibifite izindi mbaraga ziherekeje. Yego, humura y'Imana harimo umunezero, harimo kuzura umwuka wera. Haleluya. Humura y'Imana harimo kwavansa, ngo Imana ibwira Abisiraheli ngo mukomeze mugende. Komeza ugende, komeza inzira watangiye, ntucike intege, kuko Imana iri kumwe nawe izaguhumuriza mwene data naho wacika intege, ariko Imana ntabwo icitse intege. Ijambo ry'Imana ravuga ngo nubwo tutizera, ariko Imana yacu niyo kwizerwa mwene data. Nkuzana ijambo rero uvuga ngo humura, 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 nubwo wakomeretse ukabura ukomora ibikomere, ariko ijambo ry'Imana ryaravuze ngo Uwiteka niwe wadukomerekeje kandi niwe uzatwomora, niwe wadukubise niwe uzaduhagurutsa, kandi ngo azaduhagurutsa ku munsi wa gatatu, kandi tuzabaho turi imbere ye. Nubwo wakomeretse ukababazwa, ariko Imana iravuze ngo humura kandi ukomere ntucike intege, kuko Uwiteka iri kumwe nawe. Nta kizaguhungabanya, Imana iri kumwe nawe. Nubwo ibihuru inyuma yawe byinshi bimeze nka Farawo, amagare n'amafarashi bya Farawo inyuma y'byinshi, hahuruye amagare ya Farawo. Farawo atandukanye, Farawo aza mu buryo bwinshi butandukanye. Hari Farawo ubukene ukuriho, hakaba Farawo urushako, hakaba Farawo ubugumba. Ariko reka nkubwire mwene data ngo humura. Nubwo wanyuze mu kigeragezo kitoroshye, ariko Imana iravuze ngo humura. Nubwo waciye mu kigeragezo, ushobora kuba waranyuze mu kigeragezo cyo kubura urubyaro, ariko Imana iravuze ngo humura, kuko izakugirira neza, ikaguhembura ndetse ikaguhagurutsa, nawe ukagira ijambo ryo gushima Imana. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Nimuyimpere icyubahiro. Imana iduhana umugisha cyane, kuko ariyo kwizerwa kandi ariyo kwiringirwa. Izanye ihumure muri iki gitondo ku buzima bwawe, kugira ngo uhumurizwe kandi ukomere, ngo ushikame, kuko Imana iri kumwe nawe, itazatuma ibyago bikugeraho. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo ibyago by'umukiranutsi ni byinshi, ariko Imana imufasha muri byose.
insira Imana igushakamo nuyikomezamo nayo izabana nawe kandi izagendana nawe. Yaravuze ngo muzagendana nanjye, ugendana nanjye nzabana nawe kandi nzamurinda ibyago n'amakuba ntago bizamufataho. Imana yo mu ijuru iduhana umugisha cyane. Data aduhana umugisha cyane. Ijambo ry'ihumure rero narimbazane ryari ringiri kugira ngo aho muri hose, aho uri hose wari waheranwe n'agahinda, kugira ngo wumve yuko mu ijuru hari Imana ije kuguhumuriza kandi ije kukwambika imbaraga, ije kugusubiza ibyiringiro ahari wari watakaje wabuze ibyiringiro. Ariko Imana iravuze ngo humura kandi ukomere, kuko Uwiteka gusubije ibyiringiro mu mutima kugira ngo ukomere kandi ukomeze urugendo. Imana iduhana umugisha cyane. Nibutsa kubwira abantu gukora like na share na subscribe kugira ngo mukomeze kumva ibyiza by'Imana iduha, tubagezaho tugomeza kuganira ijambo ry'Imana. Data aduhane umugisha cyane. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Ndabakunda nshuti zanjye. Uwiteka abahire. Imana itugirire neza cyane. Ayo niyo magambo twaganiraga, kuko Umwami Imana iri kumwe natwe kandi duhaye ihumure muri iki gitondo. Uwiteka duhana umugisha cyane. Ushobora kuba umvishira ijambo wari uri ahantu hameze nabi hakomeye cyane, wumva buzi ihumure mu mutima, ariko Imana iguhaye ijambo ngo riguhumurize mwene data. Ntiwongere kwiheba, uhumure kandi ukomere mu mutima, wumve ko Imana iri kumwe nawe utazahungabana. Niyo mpamvu Imana yampaye iri jambo bitewe n'ibihe turimo. Hari benshi bahungabanye. Iyo tugeze mu bihe nk'ibi ngibi benshi bahura n'ihungabana rikomeye cyane, ariko Imana iravuze ngo humura mwene data, nubwo wahungabanye ariko mu ijuru hari Imana ije kuguhumuriza, iguhumure kugira ngo ukomere ushikame kandi ntutinye ntukuke umutima, kuko Imana izakurwanira ikakujya imbere, ahataringaniye ikaharinganiza, ikamenagura inzugi z'imiringa zikuri imbere. Yego hari igihe uzabyukana kurabagirana, niko ijambo ry'Imana rivuga. Wa mubabaro washize, ka gahinda karangiye, utagifite umubabaro, ahubwo muri we wumva umwuka wera w'Imana. Ibikomere byarangiye, uzumva Imana. Ibikomere bimaze kurangira, Imana izaguha ihumure kandi kunezeze mu mutima, kuko ari Imana yumva abantu bayo bayisenga. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nuba hafi y'Imana nawe izaba hafi yawe. Haleluya. Tube hafi y'Imana, tuyegere. Ibitekerezo byacu byose tubikure, tubivane kure cyane, tubyegeze hafi y'Imana kugira ngo nayo ibashe kutwegera, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo nimunyegera nanjye nzabegera. Kuko ni Imana ya hafi ikaba niya kure. Ntabwo ari Imana ya kure gusa cyangwa Imana ya hafi gusa, ahubwo ni Imana y'abari kure n'abari hafi. Imana izaduhana umugisha cyane nidukomeza kugendera mu bushake bwayo. Rero Imana igira inzira nyinshi zirenga umusenyi wo ku nyanja inyuzamo ijya gutabara abantu bayo. Wajyaga wumva wihebye, ukumva n'ibyiringiro byawe byatakaye, ukumva no kubaho nta kintu bikumariye, ariko nshuti yanjye nkubwire ngo humura, kuko kubaho kwawe ntabwo ari impanuka, byaturutse mu bushake bw'Imana. Haleluya. Nta muntu numwe wavutse ku mpanuka, byose byaturutse ku bushake bw'Imana, uko yabigambiriye ikabitekereza mu mutima wayo, niko yabishatse. Niyo mpamvu nibyo ucamo byose uyu munsi, haleluya, irabizi kandi izakugirira neza. Nagira ngo nkubwire ngo humura mwene data, icyo abantu bakuvuga bakwifuza si cyo uzaba cyo, ahubwo icyo Imana yakuvuzeho nicyo uzaba cyo. Wirebe ikibazo, ahubwo reba Imana mu mugambi wayo. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Data aduhana umugisha. Ndanezerewe cyane kandi mfashijwe muri iki gitondo n'iri jambo ry'ihumure Imana iduhaye, kugira ngo duhumurize abantu b'Imana kandi tubahumurize, tubabwire ibyurutse imitima, ngo dukomere tubabwire yuko ibyaha by'i Yerusalemu habibabariwe kandi habihaniye karindwi n'Uwiteka, kuko intambara zizashira, amakuba azashira, ariko ijambo ry'Imana ntago rizashira. Twongere tuyihereze icyubahiro Imana yacu. Haleluya. Data habwa icyubahiro cyane. Shimye Imana ro mu mutima, kanejejwe n'Imana umutima wanjye, niko umuririmbyi yaririmbye ngo umuriro w'ijuru urimo sigaye ngendera. Haleluya. Mu bushake bw'Imana. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Imana ikugirire neza mwene data, wewe unteze amatwi. Imana ikubaka uraba wubakitse. Twibuke ariko tuniyubaka.
niko isanganyamatsiko ivuga. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro, Imana ikubake mu buryo bw'umwuka ndetse n'uburyo bufatika, ikubakura abawubakitse, nigukomeza uzakomera. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana riravuga ngo izakujya imbere hataringaniye haringanize, ibyo byose ubona nk'ibibazo izabihindura ibisubizo. Uyu munsi urihebye ariko Imana iguhaye ihumure. Wewe uneze amatwi, humura kandi uturize Uwiteka, umuhereza umwanya kugira ngo nawe akorere muri wowe. Imana ihabwe icyubahiro. Ntuheranwe n'agahinda mwene data, wumva yuko ibibazo byabaye byinshi, intambara zacitse. Uwiteka ari kumwe nawe, azakurwanirira, kuko azakurwaniraho bishoboka naho bidashoboka, kuko nta kintu na kimwe kinanira Imana, kandi nta kintu na kimwe kibaho impanuka ku Mana, kuko byose abaho Imana yabiteguye. Imana iduhana umugisha cyane kandi itugirire neza. Data aduhana umugisha. Igitabo cya Yohana ni ibice byaho 14, umurongo waho wa mbere kugera ku murongo waho wa 4. Ijambo ry'Imana, umutwe w'ijambo uravuga ngo Yesu ni inzira y'ukuri n'ubugingo. Ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa Data harimo amazu menshi, iyaba adahari mba mbibabwiye, kuko ngiye kubategurira ahanyu, kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane iwanjye, ngo aho ndi namwe muzabeyo. Kandi aho njya inzira murayizi. Nayo magambo twaganiraga. Imana iduhana umugisha cyane. Ijambo ry'Imana riravuze ngo Yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo. Imana ihabwe icyubahiro cyane. Yesu niwe nzira y'ukuri n'ubugingo. Aravuga ngo ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Urumva yuko rirenda gusa n'ijambo rya mbere twaganiriye. Ntimuhagarike imitima yanyu. Ushobora kuba ruhagaritse umutima kubera ibibazo uri gucamo. Ushobora kuba ruhagaritse imitima kubera intambara uri kunyuramo. Ushobora kuba ruhagaritse umutima kubera ikibazo cy'urushako. Ushobora kuba ruhagaritse umutima kubera ikibazo cyo kubura urubyaro, ugakomereka umutima. Ariko ijambo ryatubwiye ngo humura. Ariko ijambo ry'Imana none yongera tubwiye ngo ntimuhagarike imitima yanyu. Mwene data, we guhagarika umutima, kuko Imana izanye ijambo ry'ihumure. Nubwo wabuze urubyaro, ariko izakugarukaho kandi kugirire neza, kuko ijambo ry'Imana rizanye ihumure. Ivuga ngo ntimuhagarike imitima yanyu. Uwo ni Yesu wabivuze ngo mwizere Imana nawe mumwizere, kuko Imana niyo itanga urubyaro. Mwene data, Imana niyo itanga kubaho, niyo itanga kurama, niyo itanga umugisha mu cyimbo cy'umubabaro cy'umuvumo. Abantu bashobora kukuvuga amagambo bakakuvuma, ariko Imana iravumura. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ngo ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana na Yesu mumwizere. Mwizere Imana ni umwana wayo. Wihagarika umutima kubw'ibyo uri kubona, wihagarika umutima kubw'intambara uri gucamo, wihagarika umutima kubw'ibyago n'amakuba byabaye byinshi ku buzima bwawe, ahubwo tumbera Imana. Wumve ko mu ijuru hari Imana ibasha kugutabarika kurengera, ibasha kukurwanira intambara. Mu ijuru hari Imana ibasha kuguha urubyaro. Mwene data, mu ijuru hari Imana. Yizere, wizere Imana kuruta ibindi byose. Wizeye abantu baraguhemukira, ariko ijambo ry'Imana ravuze ngo wihagarika umutima, ahubwo izere Imana. Wireba ikibazo, reba Imana mu mugambi wayigufitiye, kuko umugambi w'Imana ku buzima bwawe ni mugari cyane kandi ni myinshi, kuko izakugira umuntu ukomeje hazaza. Uyizere, uyihanga amaso, uyiringire nk'Imana, nayo izakugirira neza. Amina. Haleluya. Dushimiye Imana rero kubw'ijambo ryayo iduhaye umunsi. Yavuze ngo muhumure kandi mukomere. Irongera iravuze ngo ntimuhagarike imitima, muyizere. Imitima yanyu muyizane ku Mana, muyiringire kuko ari Imana ishobora byose. Data aduhana umugisha cyane. Amina. Haleluya. Rero Imana ibaha umugisha. Iri jambo ndizera ko hari abantu benshi rifashije batandukanye bari hirya no hino, bari babaye mu mitima bumva ko bumva ko nta hantu ubutabazi bwava. Ariko mwene data, nagira ngo uhumurize nkubwire kuko Imana igarutse ku buzima bwawe, kandi ije kukugirira neza, ije kukubaka,
ije kugukomeza, ije kuguha imbaraga, ije kukwambutsa utabasha kwiyambutsa, ije kukugezaho inshuti zitabaza kukugeza. Imana y'amahoro iduhana umugisha cyane. Imana ibagirire neza kandi bafashe. Bene data ndabakunda cyane. Imana itugirire neza cyane. Data akomeze kuduhana umugisha cyane. Nayo magambo Imana yari impaye kugira ngo mbaganirize mbagezeho. Ndasoza nsengera abantu b'Imana rero bari hirya no hino. None ngo twatangiye dusenga, turasoza tunasenga Imana, turagiza abantu Imana kugira ngo ikomeze kubaha imbaraga, ikomeze kububaka, ikomeze kubakomeza, ikomeze ihumure ryayo kuba muri bo, ndetse no kubateza indi ntambwe, dukomeza kwibuka ariko tuniyubaka. Imana rero duhana umugisha. Iryo ni ryo jambo nari mfite, ngo nimuhumure kuko Uwiteka azabana namwe mu bihe bikomeye no mu byago n'amakuba, izabarinda kandi izabagirira neza. Imana iduhana umugisha. Urakoze Mwami Yesu, ndagushimiye kubw'ijambo ryawe, ndagushimiye kubw'integuro yawe ari nziza, ndagushimiye kubw'ihumure uzanye mu Banyarwanda, ndagushimiye kubw'ihumure uzanye mu bantu bari hirya no hino Mwami Imana yacu, mu bihugu bitandukanye, mu bihugu bya diaspora. Ndagushimiye Uwiteka Mana kuzanye ijambo rifite ubuzima kandi rifite vitamini, ribasha kugarura imitima yahuye n'ihungabana rikomeye, ikababara, igakomereka, ikabura uwayihumuriza. Ariko ndagushimiye ko iki gitondo uzanye ihumure kugira ngo Mwami Imana yacu Nyiringabo basubiremo imbaraga, bumve yuko uri kumwe nabo kandi utazabatererana, ahubwo utagiye kure yabo. Haleluya. Kandi uri hafi. Dominisia Odestine Mora. Amina. Haleluya. Rabi Otesea Fire Sign Menekode Tai. Uri Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera. Ndagushimiye Data buja wera kuko uzanye ijambo rifite ubuzima. Amina. Haleluya. Kuko uzanye ijambo rifite ibyiringiro, risubizamo abantu imbaraga, ribasha kubakomeza, ribasha kubateza intambwe, ribasha kongera kugurura amarembo. Data, hari uwari umeze nk'uri mu mwijima, ariko kubw'ijambo ryawe Mana uyu munsi yongeye gusubiramo ibyiringiro, yongeye gukomezwa n'ijambo ryawe kuko uri kumwe nawe. Yumvishe yuko nubwo yari yarakomeretse, agahura n'ibibazo bikomeye n'intambara zikomeye, akabura inshuti, akabura ababyeyi, ariko kuko mu ijuru hari Imana ije kumubera byose, ikamubera umubyeyi, ikamubera inshuti n'abavandimwe. Urakoze Mwami Yesu kuko ijambo ryawe ari ukuri kandi ari umutsima w'ubugingo. Ndagushimiye Mwami Imana yacu, komeza kubahumuriza, ubasanga bari hirya no hino mu bihugu bitandukanye. Mana yacu bagirire neza, ubambike imbaraga kugira ngo barusheho kukwizera cyane ndetse no kukumenya, kuko ijambo ryawe riravuga ngo ntibishoboka yuko utizera ashobora kukunezeza. Uyu munsi ubaha imbaraga z'umutima kugira ngo babashe kugukorera, kugira ngo babashe kukwizera, kugira ngo babashe kurima kumenya kuri Imana yabaremye kandi baremeye umugambi mwiza. Urakoze rero Data wa twese mwiza, ndagushimiye. Icyubahiro kibi cyawe hene n'uko iteka ryose ni mu izina rya Yesu. Amina. Shalom shalom.